Yes, reka mpite nguhe ikaze muri aya makuru. Ni amakuru kandi mba nagiye nkukusanyiriza nkurikije cyangwa se narebye mu bitangazamakuru bitandukanye, kandi nanjye nkagenda nkora research kugira ngo amakuru nze kuyabagezaho yizewe. Ngahe nguko cyane, reka mpite nyakubwira. Mu karere ka Gasabo ku Gisozi, polisi yarashe abasore babiri bahita bitaba Imana, abaturage ntibabivugaho rumwe. Ese yabarasi iki? Byagenze gute? Ni amakuru tugiye kuba tukugezaho aka kanya, ariko nkwibutse kujya kuri YouTube yacu channel, n'ubundi ukore subscribe. Ujya kuri Waraserutse TV ukore subscribe, ariko nkubwire ngo ukomeze ugire ibihe byiza kandi unogerwe n'ibiganiro twaguteguriye. Mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo harashwe abasore babiri bazira ubujura bitwaje intwaro. Amakuru y'iraswa ry'ibi bisambo bibiri byarasiwe ku karo Amakuru y'iraswa ry'ibi bisambo bibiri byarasiwe ku rugabano rw'umurenge wa Jabana ndetse n'uwa Gisozi ho mu karere ka Gasabo yamenyekanye muri iki gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki 15. Rero ibi bisambo byari bimaze iminsi bizengereje abaturage ku mugaragaro, ndetse ntibyatinyaga no kwiba ku manywa y'ihangu. Ubwo polisi yabigeragaho, yazari byitwaje intwaro ya gakondo zirimo imihoro, umukasi ndetse n'ibyuma. Igerageje kuganira nabyo bihitamo kuyirwanya ku karubanda. Polisi yakomeje kubagerageza, ariko bakomeza kuyirusha ubukana kugeza ubwo yafashe umwanzuro wa nyuma wo kurasa abo bombi barigize akaraha kajya he. Abaturage bose baganira n'ikinyamakuru yagerageje kwegera maze batubwira ko bishimiye iki gikorwa cy'ubutwari polisi ikoze, ndetse bahamya ko bigiye kubera isomo ibindi bisambo byatekerezaga gucura imigambi mibi. Abandi bo ntibavugaga rumwe kuko bahamyaga ko biterwa n'inzara ndetse n'ubukene buri mu bantu. Umuyobozi w'umurenge wa Gisozi Providence yasabye abaturage gukomeza gutanga amakuru ku gihe ndetse no kumenyesha ubuyobozi abantu bashya baza guturana nabo, kugira ngo hakurikiranwe ikibagenza ndetse n'imyitwarire y'aho bari bavuye. Ayo nguko cyane ni amakuru nari ngufitiye, ayo ngayo mbaye nyakugejejeho. Gusa iperereza riracyakorwa, abagabo rero ngo bamenye n'aho bari batuye, nubwo ngo bari barayogoje agace k'uyu mujyi cyangwa se uyu murenge bari batuyemo. Ntabwo byoroshye. Ndagushimiye, komeze ugire umunsi mwiza, unogerwe n'ibiganiro twaguteguriye, kandi ndabashimira cyane uburyo mudahwema kunyereka yuko munkunda mubinyujije n'ubundi muri bwa buryo bwose mukora subscribe, muna likinga, mucommentinge, mumbwire aho bitagenda neza maze tubikosore. Icyo gihe rero nanjye nzahita nishima cyane. Umunsi mwiza, mukomeze munogerwe n'ibi biganiro. Utwumvira Kenya, Tanzania, Uganda, ndabakunda cyane.